Turashima Imana ko twongeye kubona umwanya wo kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana, kugira ngo twige mu nyigisho tumaze iminsi dutangiye ivuga ibijyanye n'iminsi ya nyuma. Nagira ngo rero mwese nyine muhawe ikaze. Inyigisho iheruka nayo iri kuri YouTube, ndetse n'izi mfashanyigisho twazisharinze kuri WhatsApp, ariko hagize umuntu uzikenera yambwira mu gikari nkawe nkazimwoherereza. Izo twakoresheje ejo ni nazo tugikomeje n'uyu munsi, nta mpinduka irimo. Rero nagira ngo mpere ku cyo twaganiraga na mwene data Kamanzi bijyanye no kuza kwa Yesu kw'inshuro ebyiri. Mu by'ukuri ibyo twavuze twize hano nagira ngo mbivuge mu ncamakeya twumve niba ari byo koko ari uko nguko. Numva yuko muri rusange ntabwo Yesu Kristo uhereye ubu ngubu ntabwo azaza inshuro ebyiri. Iyo benda kwita cyangwa se iyo twenda kwita inshuro ya mbere, mu by'ukuri ntabwo ari ukuza kwa Yesu, ahubwo ni event itandukanye ariyo twise kuzamurwa kw'itorero cyangwa se rapture. Ibyo rero biramutse byumvikanye nko ko ari ukuza kwa Yesu, cyaha bisobanuye ko azaza inshuro ebyiri. Biramutse byumvikanye bityo, twizera ko Bibiliya itubwira ko igihe icyo ari cyo cyose impanda izavuga, kandi abantu bakijijwe bari maso nibo bonyine bazumva iyo mpanda, hanyuma tuzazamurwe duhure n'umwami, tuzahura n'umwami mu kirere, tuzajya kubana nawe. Ibyo ngibyo ni ukuzamurwa kw'itorero, ntabwo tubyita ko ari ukugaruka kwa Yesu, kubera ko ab'isi ntibazamubona, nta nubwo azaba aje kwima ingoma ye nk'uko bivuga, ubwo amahanga yose azabona umwana w'umuntu aje mu bwami bwe. Ntabwo ari ibyo ngibyo. That is the rapture of the church. Ariko nanone twize ko nubwo iyo chapitre twarabivuzeho, nuko tutarayigeraho nyirizina yo kugaruka kwa Yesu, ko na Yesu noneho azagaruka aje mu bwami bwe, kandi icyo gihe amaso yose azamubona, ndetse n'abamucumise, abantu bose bazamubona, ndetse n'amahanga azamuborogera babonye umwana w'umuntu aje ku bicu. Icyo gihe azahagarara ku bicu azanye n'abera be, aje kwima ingoma ye. Icyo gihe hazabaho n'imanza z'amahanga bwazatandukanya intama mu ihene, hanyuma nyuma y'icyo gihe hakazaba ubwami bwa Yesu bw'imyaka 1000. Uko niko kuza kwa Yesu kwa kabiri, nyine kugaruka kwa Yesu, the return of Jesus Christ. Nicyo twize, nubwo specifically ako gace kavuga ku bijyanye no kugaruka kwe kwima ubwami bwe ntiturakageraho. So sinzi rero niba nagira ngo Kamanzi agira ashyiraho microphone, just no kugira ngo numve niba ibyo yavugaga byo kuza kabiri ari uko nguko, cyangwa se wenda niba ari ukundi. Twebwe ni uko nguko twabyize, sinzi niba hari icyo wumvamo kinyuranyije nuko ubitekereza. Brother Ibrako. Hello. Yes. Yeah. Nari mfite ikibazo, harimo ni nyine after, kuko ari nabyo navuze, wenda ku ruhande wenda nta biransaba njyewe personal, numvise mfite binsaba kongera gusoma ibyo different passage twasomye, ariko my understanding uko Yesu Kristo igihe azaza ari ibyo byose bizaba, like iyo twita like the great persecution, na mu gihe azaza bizaba byarangiye, ahubwo currently the church is going through persecution, wenda in different level, different location. Nuko nguko, ariko I may be wrong. Ni nayo mpamvu navuze yuko I need you to take time to go back and read all those passages, study it deeply, wenda bizamfasha. Ni nayo mpamvu numvise nta kibazo twakomeza. Okay. Thank you. Mwakoze cyane. Nabyo ni byiza ko biradufasha kugira ngo nyine twumve. Hari icyo bita
a tribulation, I don't remember where ko babyita muri theology, ariko haramba ko great persecution ari iki gihe kirimo gikomeza, noneho hari n'abumva yuko ari igihe cy'umwihariko kizaba icyo cyumweru cya 70 cya Daniel, bifitanye isano n'ibi ngibi turimo tuvuga. Maybe ntitwabitindaho, kereka niba hano umuntu wenda kuko ni naho tugiye guhera, ubwo nabirangira ngo manze numve uko Kamanzi abivuga, ariko ntabwo arimo challenginga ibyanditswe twasomye. So ni view yiwe atubwiye ko agiye kurushaho gusoma nawe akareba. So we have this Bible study going on, izasozwa tureba ibijyanye n'urubanza rwo gucirwaho iteka. So anytime azabona ikintu cyatwungura azadusharinga, noneho nacyo tukiganireho. Ejo rero twasoreje ku bijyanye n'ibyumweru 70 bya Daniel. Twarimo tubaza ngo mbese igihe cy'imibabaro ikabije Yesu yavuze izabaho ni iyihe, ni ikihe? Twabonye dushobora gusubira mu byanditswe byera tukongera tugasoma kugira ngo twumve neza icyo Daniel yabwiwe. Mu by'ukuri Daniel yahawe amahishurwa menshi atandukanye, guhera mu bice 2, ibice 7, ibice 8 gukomeza, ariko mu bice 9 ni iki gice turimo twiga kijyanye n'igihe cy'imibabaro ikomeye, Great Tribulation. Ni igice abandi bakita icyumweru cya 70, the 70th week. Bagira ngo twongere dusome Daniel ibice 9 murongo wa 20, wenda ntisungwamo ko duhera kuri 23. Ushobora gusoma gusa part ijyanye n'ibyumweru 70 n'uburyo marayika yabimusobanuriye, noneho ubwo busobanuro yamuhaye natwe nibwo tuza gufata. Umuntu ufite Bibiliya adusomere nanone ibice 9, asome just umurongo wa 24 kugeza ku 27. Ibi byo biri clear mu buryo bworoshye cyane, ku buryo buri litero, kubera ko byinshi byarasohoye hasigaye ikintu kimwe gusa. So rero iyo dusobanura ibizaza dushigira ko kubyo ibyabanjije byagenze. Yes, Emile. Reka dusome Daniel ibice 9 umurongo 24, 23, 24, 25. 24 kugeza kuri 27. All right, dusome mu izina rya Yesu. Ibyumweru 70 bitegekewe ubwoko bwawe n'umurwa wera, bitegekewe ubwoko bwawe n'umurwa wera, kugira ngo ibicumuro bicibwe n'ibyaha bishire, no gukiranirwa gutangirwa impongano, haze gukiranuka kw'iteka. Ibyerekanywe n'ibyahanuwe bifatanishwe ikimenyetso ahera cyane hasigwa amavuta. Nuko ubimenye ubyitegereze yuko uhereye igihe bazategekera kubaka i Yerusalemu bayisana kugeza kuri Mesiya umutware hazabaho ibyumweru 7, maze habeho ibindi byumweru 62 bahubake, basubizeho imiharuro n'impavu, ndetse bizakorwa mu bihe biruhije. Ibyumweru uko ari 62 nibishira Mesiya azakurwaho, kandi ntacyo azaba asigaranye, maze abantu b'umutware uzaza bazarimbura umurwa n'ubuturo bwera, uwo iherezo rye rizaba nk'utembanywe amazi. Intambara n'ibyago bizarinda bigeza iruka, niko bitegetswe. Uwo mutware azasezerana na benshi isezerano rikomeye rimare icyumweru kimwe. Nikigera hagati azabuzanya ibitambo by'amaturo. Umurimbuzi azaza kwibaba ry'ibizira, maze kugeza ku mperuka yategetswe uburakari buzasandazwa kuri uwo murimbuzi. Urakoze cyane. So nagira ngo rero tugende 25. Nagira ngo mbanze twemeranye ko
Daniel nyine hano nubwo ndatekereza ko mwese mwahasomye kuva byibuze Daniel igice cya mbere kugeza ku bice 9 byanga se byibuze ibice 9 byose. Daniel yari mu bunyage ari i Babylon. Icyo gihe Abisiraheli bari batwayeho iminyagano, nubwo Daniel we yatwawe mbere yuko abandi Bisiraheli bose bajyanwa muri ba banyabwenge bari batoranyije kugira ngo bategurwe barye ku biryo by'umwami, bafatwe neza kugira ngo nyuma y'imyaka 3 bazamurikirwe Nebukadinezari umwami w'i Babyloni, atoranyemo abanyabwenge bashobora gusavinga ibwami. So rero hano mu bice 9 atangiye asenga, amaze kubona yuko igihe bategekewe cyo kuguma mu bunyage gisa naho gisohoye, atangira gusenga Imana agaragaza yuko batubashye Imana kandi yinginga kugira ngo nyine isezerano Imana yabahaye yuko bazasubiza iwabo bisohora. Marayika Gaburiyeli amuzaho aramubwira iby'ubuhanuzi butegekewe iby'ubwoko bwe. So yabyitaga ubwoko bwe. Hano rero ibintu bamuhaye n'ubuhanuzi bujyanye na Isiraheli, ntabwo ari ubuhanuzi bujyanye n'abantu bose. So hari ibyo yamubwiye kuri Isiraheli binatuma n'uyu munsi hari ibyo twigira kuri Isiraheli as a nation bishobora kugira ibyo bidusobanurira. Ntabwo rero hari abantu bavuga yuko isezerano rya Mose n'Abisiraheli Judaism yakomezanyije na Christianity, ko ari amasezerano yatandukanye and so forth. Ntabwo ari byo, ntabwo ariko tubona mu byanditswe. Tubona yuko ibyanditswe byo mu isezerano rya kera rya Mose byari ibishushanyo byashushanyaga Kristo. Bibiliya bitubwira twarabisomye henshi yuko ibyo ni ibishushanyo by'ibizaza ariko umubiri wabyo ufitwe na Kristo. Ari systeme y'ibitambo batambaga byose byashushanyaga igitambo cya Kristo. Ari ibijyanye no kuruhuka baruhukaga, twabonye yuko byose byashushanyaga Kristo. Ibyo byose Yesu yarabisobanuye. Ntabwo tubijyaho rero impaka kuri icyo ngicyo. Turabizi yuko rwose n'aba Paulo babwiriza ubutumwa bwiza bakoreshaga ibyanditswe twita iby'isezerano rya kera, bakagaragaza yuko kuza kwa Yesu Kristo ndetse n'ubutumwa bwiza bw'isezerano rishya bwavuzwe kuva kera n'abahanuzi mu isezerano rya kera. Rero ntabwo tuvuga yuko hariho itorero Imana idiringa ku itorero ruhande rumwe ikongera ikajya kudiringa na Isiraheli ku rundi ruhande. Oya, ariko tuvuga yuko Abisiraheli Mesiya amaze kuza as a nation ntabwo bamwemeye, ndetse abayobozi babo n'abakuru b'abatambyi bose baramutanze basohoza ibyanditswe kuri we kugira ngo yicwe. Tubona yuko bakeya bamwemeye bayatoranyije, ariko hagira abandi benshi cyane batizeye. Tubona ko Paulo yavuze ngo twarabisomye ejo, aho yavuga ngo mbamenera ibanga nubwo mubona bimeze gutyo. Abisiraheli bamwe bakingiraniwe imitima kugira ngo abanyamahanga baze mu itorero, ariko igihe kizagezera ubwo Abisiraheli nabo bazizera Mesiya bakabona yuko bakoze icyaha cyo kumurejectinga, icyo gihe bakizera. So icyo gihe biravuga Isiraheli nk'idini ryabo, urabizi ko bafite idini rishingiye no ku theocracy. So ni nka introduction nimo mvuga. So iyo tuvuga rero ngo ibi byumweru 70 uko yabimubwiye icyo gihe Daniel, hano yaranditse ngo ibyumweru ko ari 70 nuko bimenye uhereye 24 ibyumweru 70 bitegekeye ubwoko bwawe n'umurwa wera. So harimo aravuga ko bitegekewe nyine Isiraheli. So we are going to learn from that uko byagenze uhereye icyo gihe. Nanone ejo nuko twabivuze twihuta, ariko twarabivuze yuko turabara ibi byumweru 70 gute. Mu by'ukuri iyo urebye mu Giheburayo ntabwo bavuga ibyumweru 70, ahubwo bavuga, hari ijambo bakoresha risobanuye ibintu 7 nyine. Hari Bible versions zimwe na zimwe z'icyongereza zitwa ngo ni 7 ni nko kuvuga ngo 7. Mbese mu Giheburayo ugiye gutranslatinga mu Kinyarwanda literally wavuga ngo 7 zitegekeye ubwoko bwawe n'umurwa wera. So izo ndwi rero it can either be shobora kuba ari imyaka 7 cyangwa se bikaba ari iminsi 7.
kubera ko hari ibyamaze gusohora nk'uko yamubwiye ngo 25 igihe bazategekera kubaka i Yerusalemu. Nk'ibyo ngibyo byarabaye. Mu cyongereza bavuga ngo a decree to rebuild Jerusalem. Igihe itegeko rizatangwa ngo ni bubake i Yerusalemu. Aramubarira. Aramubwira ngo hazabaho ibyumweru 7 n'ibyumweru 62. Iyo dusomye muri Nehemiya ibice 2, sinzi niba ari ngombwa ko naho tuhasoma, ariko naho dushatse twanahasoma nta kibazo, nta kitwirukansa cyane ku buryo cyatuma tutanahareba, at least tukagira ntuzi. Tubona yuko sinzi niba muhafite, njyewe ndahabonye ko mfite iPad imbere yanjye, ngo mu kwezi kwa Nisani mu mwaka wa 20 wo ku ngoma y'umwami Aritazerusi. Uyu ni umwami w'umuperesi. Aho uyu ni Nehemiya yarimo abyandika muri iki gihe, ko yagiye gusavinga umwami. Iyo nkuru murayizi. Asaba umwami a decree, itegeko, cyangwa se icyo bisinzandiko mu Kinyarwanda, but the decrees, amategeko nyine y'umwami yashyizeho kashe, kugira ngo ajye guha abantu bo mu bihugu byari munsi y'iyo empire bamwemerere kubaka i Yerusalemu. Murabizi uko Nehemiya byagenze, nuko yagiye kubaka, agahera ku nkuta z'i Yerusalemu. Inkuta z'i Yerusalemu ho nta kibazo, batubwira igihe byamaze, ntago ari iki gihe, ariko kubaka umujyi wose munini bavuga yuko byamaze imyaka myinshi, byafashe igihe kinini kugira ngo the whole city ibe yuzuye. So ngarutse rero kuri Daniel ibice 9 twavugaga mu kanya, ku murongo wa 25 batubwira ngo uhereye igihe bazategekera Yerusalemu kugeza kuri Mesiya umutware, yamubwiye ngo hazabaho ibyumweru 69. Iyo rero tubaze icyo gihe, okay, ubwo ukwezi kwa Nisani itariki n'iyi mu mwaka wa bavuze ngo mu mwaka wa kangahe Ahitazeruzi ari umwami. Ni ibintu byoroshye cyane kubibona, ntago ari ibintu bifata amahamba cyangwa se ngo tubishyire muri allegories, tubishyire mu mayobera yandi. Ngareba Nehemiya ibice 2. It's very easy to track this. Mu kwezi kwitwa Nisani mu mwaka wa 20 wo ku ngoma y'umwami Aritazerusi. So yari amaze imyaka 20, nuko nguko babaraga icyo gihe. Abahanga rero batubwira yuko sinabahanga ariko kuko ukuntu abami bagiye bakurikirana guhera kuri Nebukadinezari byibuze biri kerere, kuko abenshi babayeho bagenda basimburana mu buryo bwihuse, guhera kuri Babiloni. Abi Babiloni bose turababona, n'Abamedi n'Abaperesi kugeza kuri Kuro byibuze, aho dushobora kubibona tukagenda tubara. So tubona rero yuko uhereye igihe Nehemiya yaherewe inzandiko zo kubaka i Yerusalemu hari iki gihe, kuko n'uyu mwami wabimuhaye, kandi Nehemiya aragaragaza yuko hari mu mwaka wa 20 wo ku ngoma y'uwo mwami, yari amaze imyaka 20. Igisigaye rero ni ukujya kureba ese uyu mwami Aritazerusi yimye ryari, noneho tubara imyaka 20 twavuga yuko yaba ari ryari. So iyo bayibaze rero kuva icyo gihe, tubona yuko iyi myaka ibyumweru 69, tubona yuko uhereye icyo gihe ibyumweru 69 bishira hagati ya mu mwaka wa 30 na 32. Abanditsi bamwe kubera yuko hari ababara bahereye igihe Ezira yubakiye, akaba n'ababara bahereye kuri Nehemiya. Ngiye uko mbitekereza nkurikije uko Daniel yabivuze, nahera igihe cya Nehemiya, kubera yuko ntago bavuze kubaka urusengero, bavuze kubaka Yerusalemu. So it's rero twahera ku gihe cya Nehemiya, niko ngiye mbitekereza, ni nacyo numva gihura neza. Iyo bahereye ku gihe cya Nehemiya bagera muri 32, 33, igihe Yesu Kristo yinjiraga i Yerusalemu, noneho ahinjiye nka Mesiya nk'umwami. Murabizi ko igihe cyose ubundi yakoraga ministry as somehow like personal ministry, ariko noneho uriya munsi yinjiye noneho nk'umwami i Yerusalemu, afa yinjiye ku cyana cy'indogobe,
iyo bagerageje kubishyira mu matariki bavuga ko ari tariki 16 ariko ubundi ni mu mezi ya Nisani, ariko iyo bishatse gutranslatinga muri kalendari ya Gregorian calendar y'ubu dufite bavuga ko ari tariki 16 z'ukwezi kwa kane mu mwaka wa 32. Niba rero bigwa aho ngaho mpita mbona neza ko rwose ari ibyumweru nyine cya mbere by'imyaka aho kuba ibyumweru by'iminsi, kandi nkahita mbona ko bihura n'ubuhanuzi, kandi nkahita mbona ko ibi byumweru byahanuwe biri litero, uko byo niko byagenze. Sinzi rero niba kugeza aha ngaha tubyemeranya gutyo. Kamanzi nigeze kubona azamura ikiganza, sinzi niba ari igitekerezo nuko nagira ngo mbanze constituting igitekerezo. Yes. Yeah, icyo nashaka ni ukongera kuri wari watubwiye ko the laws, it was mainly the first audience nyine bari abayuda. Icyo nashaka kongeraho cyane cyane aho twabonye muri Isaiah chapter 61 nuko ifite harimo aspect ya discontinuity ariko nanone na continuity, like nko urugero aho twasomye muri Isaiah chapter 61 verse 1 to 2 tubona ko there is part imwe yabaye fulfilled ariko hari n'indi part itaraba fulfilled. Rero briefly my point was nuko Old Testament has these two aspects, discontinuity but also continuity. Okay, thanks. Nicyo nagira ngo urakoze cyane. Nibyo koko niko ejo twabibonye ko umwaka w'imbabazi wasohoye nyine nk'uko Yesu yabivuze, hanyuma ibyo atavuze nabyo bitegereje gusohora, cyangwa se tubona n'ibishashi byabyo by'iki gihe. Umwaka Uwiteka aje guhoramo inzigo ntabwo urasohora nk'uko tubibona nyine muri Yesaya aho ngaho. So ibyo rero twari tumaze kuvuga, twarimo twongera gusubira ku byejo twabaze twirukanka bijyanye na Nehemiya bambe na Danieli mu bice 9. Ibyumweru 69 byose twavuga yuko byasohoye, kuko muri ibyo byumweru 69 ibikorwa byose bavugamo byarabonetse. Icyambere bavugamo ku murongo wa 25 i Yerusalemu icyo gihe nyine hari harasenyutse, so nyuma yaho baje kuhubaka. Nehemiya umwami yatanze decree harubakwa, nubwo nyuma haje kongera gusenywa n'ubundi, ariko nyuma yaho nanone Mesiya yaraje, yarabonetse kubizera, usibye abayuda, abajudayism bo bagitegereje Mesiya, ariko twebwe twizera ko Yesu w'i Nazareti ari we Kristo, ari we Mesiya wagombaga kuzaza. Abakristo niko tubyizera. Icyo ngicyo nacyo cyarasohoye, kandi bigahura koko nibi 7 inshuro 7, ni ukuvuga ibyumweru nyine 70, 7 inshuro 70, ni ukuvuga ibyumweru 70, 69, imyaka 683. Nanone ikindi tubona cyasohoye, iyo Mesiya azakurwaho, of course azapfa, cyo nzavuga ngo be cut off, yarapfuye, yarishwe, arahambwa. Ibyo turabyizera twebwe abakristo, turabyemera ko Mesiya yaje akanapfa akanahambwa hanyuma akaza no kuzuka. Twabonye kandi ikindi bavuga cyabayeho, abantu b'umutwaro uzaza, tugiye batangiye kutubwira ko hari undi mutwaro uzaza, the prince in small p, utari umwami Yesu, bazarimbura umurwa n'ubuturo bwera. Mu gihe Yesu yari ariho, umurwa wari uriho n'ubuturo bwera nyine bwari buhari, no kuvuga urusengero rwari rukiriho rwaragaragaraga. Ndetse abigishwa bigeze kubimuratira bamubwira ngo mbega urusengero rwiza we, n'ubari muri Yohana 14. Hati urusengero ni rwiza cyane, bararumuratira, arababwira ngo uru rusengero nta buye rizasigara rigeretse kuri rindi. The same Danieli yari yarabwiwe. So icyo gihe rero abo bantu nyuma y'ibyo byumweru 69
ubwami bw'abaroma bw'imvedinze nyine Isiraheli muri 70 nibwo urusengero barukubise hasi. Guhera icyo gihe Abisiraheli baratatana kuva muri 70 nyuma y'ivuka rya Yesu kugenda ukagera mu 1948 nta gihugu cyitwa Isiraheli cyabagaho. It was totally crushed. Urusengero, umurwa wera, it was totally crushed. Bavuga yuko byabaye amateka dusoma tubwira ko byabaye muri 70 ku ngoma y'umwami w'abami w'abaroma witwa Claudius. Ibi rero nabyo tubona Daniel yabwiwe rwose twizeye ko byasohoye nabyo tuvuga yuko turi mu kuri dukurikije ibi byanditswe mu murongo wa 26. Ariko rero uyu mutwaro uzaza agasezerana na benshi isezerano rikomeye rizamara icyumweru kimwe. Niho tuvuga yuko iki cyumweru kimwe ni ukuvuga imyaka 7, kuko niba imyaka 69 bambe ibyumweru 69 byarasohoye literally, nta kitubwira yuko icyumweru kimwe gisigaye cyo kitazasohora literally. Ahubwo wenda ikibazo kiziramo kiravuga ngo kamaze ariko tuharangize nikigera hagati azabuzanya ibitambo n'amaturo, umurimbuzi azaza ku ibaba ry'ibizira, maze kugeza ku mperuka yategetswe uburakari buzasandazwa kuri uwo murimbuzi. Uwo murimbuzi azabuza ibitambo n'amaturo, azaza ku ibaba ry'ibizira, kandi azasukwaho uburakari, the wrath of God, umujinya w'Imana, kuzageza ku munsi w'imperuka. Kugeza ku munsi w'imperuka azaba asukwaho ubwo burakari. Niyo mpamvu rero hari agashushanyo gatoya nshaka kubereka. Nabonye umuntu yagerageje gushushanya, mbona hari Bibiliya zimwe na zimwe zibishyiramo, hari izindi zitabishyiramo, hari n'ibyo tubona ukabona ko wenda it makes a lot of sense ugereranije kubishushanya. Kandi ndebe ko nkabona noneho murebe uburyo iki kintu kibazwe. Hazamo gap hagati y'ibyumweru 69 n'ibyumweru cya 70. Hagati y'icyumweru cya 69 n'icyumweru cya 70 hazamo gap. Iyo gap rero niyo twibaza haje mwiki, kuko nyuma yuko Mesiya akuweho, nyuma yuko Yerusalemu hasenywe n'ubwoko bw'Abisiraheli bukuweho, there is a gap. Tukaza kubona Antikristo agirana isezerano rikomeye n'abantu mu isi, umurimbuzi uzuga kora ibizira, agashyira abomination no mu rusengero. Tuza kubona uko rero abagerageje kubisobanura, ngewe ku bwanjye mbona nemeranya nabo, batubwira yuko ari the church age, igihe cy'itorero. Ariho tubona yuko muri iki gihe nyuma yuko Kristo aje, Isiraheli nka as a nation bakamurejectinga, bakanga n'ubutumwa bwiza, then tukabona abanyamahanga benshi n'abayuda bakeya bizeye ubutumwa bwiza, noneho baza muri iri sezerano ry'itorero hagati ya Kristo n'itorero ryiwe. So church age iragenda ikaraninga nko hagati. So as a parenthesis mu mateka ya Isiraheli, bamwe bakatubwira ngo impamvu murabona nk'ahangaha ubwo batubwiye igihe decree yasohorewe. Okay, hano ndabona barabitranslatinze bivana nyine muri wa mwaka wa Nisani, ni muri 445 before Christ. Nyuma yaho Yerusalemu haje kubakwa, murahabona Jerusalem rebuilt. Sinzi nawe agashanya ni munshanya muhabona, murakabona Jerusalem rebuilt. Hano hari imyaka 49, hakaba imyaka 439 bya byumweru 7 n'ibyumweru 62. Murabona ya tamu nababwiraga hano bayise 69 sevens. Bakoze literal translation mu gihe burayo, kuko ibi twisi cyumweru babyita a 7, but it may be a 7 of weeks or a 7 of years. So 69 sevens ni kimwe nuko twe tuvuga nyine 69 weeks bitewe na Bible translation uri musoma. Kuza rero kageza ahangaha kuri triumphal entry, munsi mwami Yesu yinjiriye mu rusengero, bambe Yerusalemu bakavuga ngo hozana hozana, uyu niwe mwami w'Abisiraheli, hahirwe uje mu izina ry'Uwiteka. Nubwo nyuma yaho nyine baje kumwica, ariko Yerusalemu bamwakiriye nk'umwami iki gihe ari we Mesiya. Iyo babigerageje kubitranslatinga mu myaka y'ubu ngubu kuri Gregorian calendar, bavuga ko ari tariki 6 April 32. Then nyuma yaho aza gupfa.
kuva kuri crucifixion, kuva ku kubambwa ku musaraba kwa Yesu no kuzuka no kuza k'umwuka wera, tujyana muri church age. Nta kindi kintu tubona kijyanye na dealing hagati y'Imana n'Abisiraheli uyu munsi, yaba ari ukuboherereza umuhanuzi, yaba ari ubundi buryo busanzwe bw'ibitambo, ahubwo tubona yuko mu by'ukuri ibyo bahanurirwaga mu isezerano rya kera batabyumvishije, ko byavugaga bijyanye no kuza kwa Yesu Kristo n'ubutumwa bwiza bw'ubwami. Yes, Ernest dusharinze igiti, umugani uvuga ngo mutegereze igiti mutini n'ibice byose nabyo bakunda kuvuga ko ari Isiraheli. So it's right gukoresha Isiraheli mu gusobanura ibijyanye no kuzaza, kuko nyine hari byinshi babikijwe bijyanye natwe dushobora kwigiraho. So church age murayibona hano. Muri iki gihe impamvu bavuga yuko Daniel atayihishuriwe nuko Paulo consistently iyo irimo yigisha avuga ko ari ubwiru bwahishwe, ko uhereye kera kose nta wundi muntu wari ufite ishurirwa ryuzuye ry'ibi bihe tubona bya Kristo n'itorero. Aricyo gihe nyine tubona abanyamahanga bahinduka nabo nyine abaraganwa amasezerano kimwe hamwe n'Abisiraheli nyine ni mu itorero, ni muri church age, aho nyine twebwe turi mu gihe cy'itorero na Kristo, umugeni wa Kristo nyine n'umukwe. So igihe umukwe yaziye rero na relationship yiwe nawe, ibi bihe ntago Daniel yabibwiwe, kubera ko marayika yaramubwiye ngo agiye kumubwira ibihe 70 bitegekeye ubwoko bwe, ni Israel as a nation, not the church. So niyo mpamvu ni ibintu bijyanye n'ibihe bya, usibye kuvuga ngo Mesiya azakurwaho, ariko ntigeze amuha revelation y'igihe cya church age. Niyo mpamvu igihe cya church age bagifata nka interval iri hagati y'icyumweru cya 69 umubona hangaha kirangirira no kuvanwa kwa Kristo, n'igihe cy'icyumweru cya 70 n'igihe cy'icyumweru cya 70 kijyanye nyine kijyanye no kuza kwa Antikristo, hanyuma kizarangirizwa no kuza kwa Yesu Kristo. Antikristo azaza muri icyo gihe, ariko mbere y'uko aza baratubwira yuko hazabaho igihe cy'imibabaro, baratubwira ibintu byinshi cyane Yesu agenda avuga muri Matayo 24, akabwira Abisirayeli akababwira ati baraguwa bazaba batwite muri icyo gihe, abazaba bari i Yudaya ntibazazamuke ku musozi, abazaba bari ku musozi ntibazajya hanaha. Wenda muri za scriptures twanditse turaza kubibonamo, ariko iyi chronology ngewe nayibonye, siyo yonyine nabonye, ariko iyi ngiyi made it more explicit kuri jewe kurusha ibindi. So iki cyumweru cya 70 rero, the 70th week, nicyo tubona gitangirira noneho itorero rimaze kuzamuka. So twebwe tubona yuko itorero turi muri church age. Church age izarangizwa n'iki? Igihe cy'itorero kizarangiza n'iki? Igihe cy'ubuntu n'imbabazi, kimwe Yesu nyine ya proclaiminze ko ari uwo mwaka Uwiteka agiriyemo imbabazi no kubohora imbohe n'ibisenzegeri, ndetse no kuzana isezerano rizatuma n'abanyamahanga baba nyine abaraganwa. Byose tubona yuko tubirimo, this time of grace, this time of favor, muri iki gihe cy'itorero. Uwizera wese yakira Kristo umwami n'umukiza we, akizwa nawe, agashyirwaho ikimenyetso n'umwuka wera n'ibindi byinshi. One day Yesu azaza, itorero rizatwarwa rivanwe mu isi. Nimara kuvanwa mu isi rero, bya bindi Yesu yasezeranyije bijyanye none na dealing with Israel, nanone tubona yuko nyuma yuko itorero rizazamurwa, Abisiraheli bafite isezerano ry'uko bazizera umukiza. So niyo mpamvu rero babyita the 70th week. So ngerageje gukora akantu, niyo sinzi niba ari summary cyangwa atari summary, ariko I thought it was a summary. It was a summary iyo kubijyanye n'ibyo byumweru 70. Ari nayo mpamvu twizera yuko iki gihe cy'imibabaro ikomeye ari igihe kizaza nyuma y'uko itorero rimaze kuvanwaho, kuko kizaba ari icyumweru nyine kigarutse kudiringa with Israel in terms of God's timing, mu gihe cy'Imana uko yabitayiminze, ni nako yagiye bisohoza. Uyu munsi ni ku itorero ahantu na hato yubona batubwira ko tugomba kujya Yerusalemu, kujya muri Israeli, kugira gute, ariko Siyoni hazongera havugirizwa impundu, birira bitubwira Yerusalemu. So nuko nguko ngewe mbyinterpretinga, nuko mbitekereza, ariko niba hari undi muntu ushaka kugira ikindi yongeraho cyangwa se icyo atubwira cyangwa nawe akatubwira uko abyumva nuko abitekereza, karibu sana.
hari ikibazo Ernest yabajije muri comments cyatujyana muri Daniel ibice 2 naho hariho ubuhanuzi bijyanye no kuza bavuze ngo muze kuduhuriza ibi byanditswe no kugaruka kwa Yesu hamwe n'ibyo Daniel yeretswe. Daniel yeretswe rero nitubijyamo turaba tugiye kudeviya. Cyokoze niya mwumva ari ngombwa twabijyamo kuko Daniel yeretswe ibijyanye n'igishushanyo hejuru gifite murabizi ko bamubwiye ngo hejuru gifite ngo zahabu ngo umuringa ifeza noneho yagera ku gice cyo hasi akavuga ko ari icyuma gifatanye n'ibumba marayika aramusobanurira ngo n'ubwami buzagenda bukurikirana kugeza ku bwami bune. Nabyo bisobanura iyi gap iri hagati y'icyumweru cya 69 n'icyumweru cya 70. Stadias icyo nashaka kubaza nyuma y'iki gihe cya age igihe cy'itorero rimaze kuvanwaho aribwo icyo gihe cy'Abisiraheli bazakizwa icyo gihe nibwo cyangwa hazabamo n'abanyamahanga cyangwa bizaba just only for Israel? Njyewe navuga primarily na Isiraheli ni igihe cya Isiraheli ariko azaba ari igihe cyo gutotezwa ariko ntibibujije ko n'abanyamahanga nabo bazatotezwa bazagerageza gushaka kwizera Yesu Kristo nyuma y'uko itorero rigiye bakeya ariko ugereranyije n'uyu munsi ariko nabo navuga ko barimo nabishingira hehe twanze gusubira mu byahishuwe ariko ni ngombwa ko dusubirayo ubwo tubonye mu byahishuwe tubona nyine abantu benshi bavuye no mu mahanga atandukanye. Okay, hari imibare batubwira y'Abisiraheli bazakizwa iyo tugeze ngire ngo muri Revelations chapter is it 14? No. Sinzi wenda my point wenda nabise cyane kuri kiriya cyanditse twasomye muri Yesaya 61 mirongo wa mbere kugeza kwa 2 tubonamo y'ubwa ubuhanuzi. The first part you kumwaka w'imbabazi aricyo wavuga this grace age gospel age turimo aho everyone yaba be the Gentile be the Jew bose uyu mwaka w'imbabazi ubona yuko nayo Yesu Kristo ababwira yigisha muri Luka aho twasomye yarimo kubwira aba bayuda the Jew yuko uyu ni umwaka w'imbabazi aribyo bavuga yuko ni umwaka for salvation aho Imana mu buntu bwayo rero shizeho indi nzira ariyo Yesu Kristo umwizera wese agomba umwizera wese nyine yaba umuyuda yaba umunyamahanga bose inzira ni imwe. The second part ari nayo wadufashije yuko atigeze asoma kuko muri Isaiah harimo those both two aspects ariko intentional mu gihe yasomaga yasomye imwe ya kabiri aribyo his second time ariwo azaza rero judging all people includes the Jew. That is my understanding. Ariko nkuko numva personally numva yuko bya study afashe nyine I need to go back and to dig deeper. Oya ariko ibyo uvuze Thaddeus ibyo uvuze that is my understanding as well. Yeah, rero niba bimeze gutyo urumva numva ko habaho kind of a to contradict that passage kuko urumva hano Yesu Kristo mwenyewe aravuze this is my first coming umuntu wese ni cyadakiza ni muze but ahandi hazabaho umunsi wo guhora ariwo munsi where he will come all as a ruler. The first time he came as a savior, giving grace, inviting people ngo baze kugatiza ariko the second time rero icyo gihe kizaba kirangiye aho buri muntu wese hazaho rero that judgment, that final judgment. Since I may be wrong, out of that is my understanding. Kubyo numva ntabwo mbibona neza how it fits
in that plan tubona muri Isaiah ukuntu rero nyuma ibyo buryo kibifitingamo. None Tadia, I know that you have something you think about it. Kuva kuri Revelations chapter 6 tubona umujinya w'Imana ugenda usukwa mu isi mu bihe bitandukanye, tubona aho antikristo ayiturwa, tubona aho abantu atanga ikimenyetso cy'inyamaswa, tubona aho umuntu wese wanze kuramya iyo nyamaswa atotezwa akicwa. You see, a very long period igenda ikagera muri Revelation 19. Uyiplacing hagana hehe in your muri ntuze yawe? Ni muri church age cyangwa ni after the church age? For me, when you read the first audience, remember John is the writer. I know one is the first and the second. Yani sama letter tatu. Ulia John muri letters and nabigegera Revelation. Ulia how he mentioned himself already and Christ arahari. Kandi wareba aba bantu yandikiraga wenda ntazi chapter 6 ntabwo na radio cyane, ariko the audience yandikiraga the church which was bari abantu bari bahari cyane the first church ibyo bagombaga kunyuramo. Ari nabyo when you read church history ubona ibyo bintu bimwe yagiye avuga byagiye bibabaho, ariko nanone still bigikomeza ku bantu bose bashaka guhagarara neza muri Yesu Kristo, guhamya to devote themselves. Ari nabyo navuze ubwanjye numva ntasobanukiwe neza, ariko nshaka kumenya. Niyo mpamvu ntabwo nshaka gufata umwanya cyane, numva twakomeza, ariko that is my understanding. Like when I read the book of Revelation, mbona ariko there was a specific audience, ariko still bifite application even for church today. Ariko bari abantu when you read historical, the church zari zihari kandi ibintu byose yavuze bamwe bagiye babinyuramo. When you read the first part, bona ari amatorero agenda yavugamo n'ibyo bagombaga gufesinga. Koze cyane Tadia kuri we ko dusobanuriye, abona ko ibijyanye n'imibabaro, ibijyanye no kuza kwa Antikristo, ibijyanye n'umubare w'inyamaswa n'ikimenyetso byasohoye ko ndetse n'uyu munsi bikomeje gusohora, kuko ukurikije uko byandikiwe abantu bo muri bari icyo gihe mu matorero 7 ari muri Aziya. Mbese usibye wenda ubwo kugaruka kwa Kristo, ibindi byose bya mbere yaho muri Revelations byarasohoye. So that's the good nayo ni igitekerezo cyiwe. Jewe kuri jewe ntago ariko mbibona. Icyo koze harimo ukuri kubyo avuga twemeranya. Ukuri kwa mbere twemeranya ni ibijyanye no kuza kwa Antikristo. Hari ibyo twita forward test. Forward test sinzi ukuntu twabyita mu Kinyarwanda, ni nk'umusogongero. Hari ibintu by'umusogongero byagiye biza ariko bitaraba realized muri fullness yabo. Iyo dusomye Yohana wa mbere ibice 2:18, First John 2:18 haravuga ngo bana bato tugeze mu gihe cy'imperuka. Yohana yabyanditse kera shize imyaka hafi 2000, kandi nkuko mwumvise yuko Antikristo azaza arimo kubishyira muri future, niko nanone hamaze kwaduka Antikristo benshi, kandi nibyo bitumenyesha yuko igihe cy'imperuka gisohoye. So mu by'ukuri umwuka wa Antikristo watangiye gukora uhereye imyaka myinshi cyane rwose yashize, ku buryo ubona hari ibintu byinshi cyane wasoma n'amateka nyine ya church muri Bibiliya nuko byabagiye banyuramo, ukabona rwose hari ibintu biri alike. Yohana wa mbere nanone ibice 4:3 anongera akabigarukaho, aravuga ngo ariko umwuka wose, a spirit. Okay, wenda sinjya ku bya agnosticism yavugaga hano, utavuga Yesu utyo ntiwavuye ku Mana, ahubwo no umwuka wa Antikristo uwo mwumvise ko azaza
kandi none umaze kugera mu isi. So umwuka we watangiye gukora mu buryo bw'amayoberane guhera kera, mu buryo nyine busanzwe, ari ugutoteza itorero, ari ukwica abavuga Imana. Abantu benshi bari baravuze yuko mu buhanuzi uwitwa Nero, abasomye amateka murabizi, yishe Petero, niwe wishe Paulo, niwe wishe intumwa nyinshi cyane, ndetse baranabafataga bakabashyira no mu masitade. Nero Caesar bavuga ko ari we antikristo, ko ndetse n'uyu mubare 666 iyo wanditse izina rye mu kigiriki ngo ukaricurika bihwana n'iriya mibare. Bakavuga ko ibijyanye n'iki kimenyetso n'uyu mubare 666 byamaze kuza. Ariko mu by'ukuri nubwo mu mateka tubona ko kuko umwuka wa antikristo waje guhera kera, usibye ko n'ibyo ngibyo nyine ntabwo ari n'ubwiru, kuko mu Batesalonike ba kabiri ibice 2 ejo twarahasomye guhera ku murongo wa 8 havuga ngo wa 6 cyangwa wenda bahereye nko ku murongo twahereye nko ku murongo wa 3 bavuga ko nyine umubisha wishyira hejuru y'ikitwa Imana cyose azabanza kuza. Paulo none wabyandikaga ngo nakagira umuntu bosha uburyo bwose, kuko uwo munsi utazaza kurya kwimura Imana kutabanje kubaho, kandi urya munyabugome atarahishurwa ari we mwana wo kurimbuka, niwe mubisha wishyira hejuru y'ikitwa Imana cyose cyangwa igisengwa, kandi kugira ngo yicare mu rusengero rw'Imana yiyerekane ko ari Imana. Ngo kuko amayoberane ye n'ubu atangiye gukora, ariko ntazahishurwa kereka uyabuza ubu akuweho. So ko twinterpretinga rero ibi ngibi n'ubundi mu byanditswe byera, umwuka wa antikristo urakora, kuko antikristo ni ikintu cyose kirwanya nyine Kristo, kigamije kuzana izindi nyigisho zijyanye no kwizeza abandi ibintu bitari Kristo bituma badashobora gukizwa, n'ibindi byinshi, no gutoteza itorero n'ibindi. Murabyumva, ibyo byagiye bibaho kuva kera. Umwuka wa antikristo wakoreye mu bwami bw'Abaroma cyane, ndetse n'iki ngiki kizira. Nimusoma batubwira yuko mbere invasion ya mbere y'Abaroma, umwami wa mbere agera i Roma ni mbere y'ivuka rya Yesu, ahise nibuka neza umwaka yageze i Roma, ayinja urusengero of course rwari rwaranasenyutse kuko rwongeye kubakwa na Herode mukuru, ashyiramo igishushanyo, agishira igishushanyo ahera hahera mu rusengero, igishushanyo cy'ikigirwamana. Abantu baravuga bati ibintu Daniel yahanuye byuko ngo bazabona ikizira ngo kirahera, ati dore birasohoye ni ibi ngibi, imperuka iraje. Ariko Yesu arimo yigisha aravuga ngo ubwo muzabona ikizira kirahera, ngo bisoma byitondere, ngo kimwe Daniel yahanuye ngo muzamenye ko Yesu ahita abishyira muri future, nyamara hari ibyabaye muri icyo gihe. Ikindi tubona iyo dusomye amateka ntago biri muri Bibiliya, ariko the church history, wenda ushobora gusoma, hari igitabo cy'umugabo witwa Eusebius, iyo yandika muri church history atubwira ko nawe ngo bagenda bavuga ibyo mu gihe cye batekerezaga yuko nyine ari ukuza kwa Yesu. Yesu amaze gupfa mu gihe cy'itotezwa rikomeye cyane, umwami witwa Claudius yajyanye ibigirwamana bye abikwiza i Yerusalemu, yangaga Abisiraheli cyane. Ku Bisiraheli kubona ibigirwamana n'ibishushanyo bimanitse mu mujyi cyari kizira. Noneho arabijyana abishyira no mu rusengero ahera ibishushanyo bye. It was abomination mu by'ukuri, bisa na bya bindi byabaye imbere y'ivuka rya Yesu Kristo. Ariko kuva icyo gihe kugeza uyu munsi nitubona antikristo aza, isi yose ikamwumvira, akagirana isezerano n'abantu, hakabaho amahoro, hakabaho ikimenyetso mu ruhanga no ku kuboko, n'ibindi tubona byose bizasohora, nuko umujinya w'Imana uzamuzaho nyine muri cya gihe. Niyo mpamvu tukomeza kuvuga yuko nubwo tugenda dusogongera ibi bintu by'imikorere ya antikristo, ariko antikristo mu by'ukuri ntabwo arahishurwa, kandi umunsi yahishuwe tuzabibona. So renda Ernest ikintu yabajije kitumye biba ngombwa ko nabyo tubisoma, wenda kugira ngo tubisobanukirwe binadufashe. Sinzi niba mwene data Emile agihari ngo dusomere muri Daniel ibice 2, wenda asome ku murongo wa 31. Mu gihe arimo kuhasoma, mu ncamake ya Daniel yeretswe inzozi, wenda benshi murabizi, mwarabisomye. Ntabwo ari Daniel, ni Nebukadinezari.
yeretswe inzozi zikomeye zimutera ubwoba, habura uzirotora, habura uzisobanura, atumiza abakonikoni n'abapfumu n'abantu bose b'i Babuloni birabananira. Arababwira ati ndashaka umuntu umbwira icyo narose akanakinsobanurira. Bati tubwira icyo warose turakigusobanurira. Nebukadinezari aravuga ati ntimumbeshye, umbwira icyo narose cyari cyo nukimbwira n'igisobanuro mpa nicyo ndibwemere. Abantu bose birabananira, noneho baza ategeka itegeko ko abanyabwenge bose b'ibwami babica. Kandi icyo gihe Danieli na bagenzi be Shadaraka na Meshaki na Abedenego bari bahari nyine barateguriwe nabo kugira ngo baza nyuma y'imyaka nishira bazajye gusavinga ibwami. So nabo bagombaga gupfa rero. Umukari nko nabagezeho, Daniel avuga ati kuki umwami yategetse ko abanyabwenge bose babica. Ati yavuze yuko habuze umusobanurira inzozi. Niho bafataga ibihe byo gusenga Imana imusobanurira inzozi za Nebukadinezari. So kuva ku 31 Daniel arimo aramusobanurira icyo yabonye n'icyo gishatse kuvuga. Ibyo nabyo biri litero, biri very clear iyo ubisomye uhita ubyumva. Wadusomera Emile niba wahageze. Dusome Daniel ibice 2:31 kugera. Dukomeze ugeze nko ku murongo wa 44. Nicyo Ernest yabajije ndiba gihari ndumva ko arimo kuza kubyumva. Yanaduha gusobanura neza ibi byumweru 70 kuko byose ubu buhanuzi bwa Daniel busa naho buri related nubwo bugenda butangwa muri context zitandukanye. Reka dusome Daniel ibice 2:32 kugera kuri 44. Nuko Nyagasani wabonye igishushanyo kinini, kandi icyo gishushanyo cyari kinini cyane, kirabagirana cyane, cyari kiguhagaze imbere, kandi ishusho yacyo ikaba yari iteye ubwoba. Nuko icyo gishushanyo umutwe wacyo wari zahabu nziza, kandi igituza cyacyo n'amaboko yacyo byari ifeza, inda n'ibibero byacyo byari imiringa, amaguru yacyo yari ibyuma, n'ibirenge byacyo byari igice cy'ibyuma n'ikibumba. Urabyitegereza ugeza aho ibuye ryaziye ritarimbuwe n'intoki, ryikubita ku birenge by'icyo gishushanyo by'ibyuma n'ibumba rirabimenagura. Nuko icyuma n'ibumba n'umuringa n'ifeza n'izahabu biherako bimenagurikira rimwe, bihinduka nk'umurama w'aho bahurira muki, bitumurwa n'umuyaga ntibyagira ishyikizo. Maze iryo buye ryakubise igishushanyo rihinduka umusozi munini, rirangiza isi yose. Nuko izi nizo nzozi, kandi turasobanura impamvu zazo aha imbere y'umwami. Nuko wowe Nyagasani uri umwami w'abami, Imana yo mu ijuru yaguhaye ubwami n'ubushobozi n'imbaraga n'icyubahiro. Yaguhaye n'inyamaswa zo mu gasozi n'ibisiga byo mu kirere by'aho abantu baba hose, ibishyira mu kuboko kwawe ngo ubitegeke byose. Nuko Nyagasani wa mutwe w'izahabu. Emile uranyumva? Momeze? Uranyumva? Reka dukomeze, reka tugendane gake gake kugira ngo utaza gutuma. Yes. Reka tugendane gake gake bitaza gutuma dusubiramo. Aramubwiye ngo wa mutwe w'izahabu yabonye igishushanyo cy'umuntu nyine kimeze gutyo, hejuru umutwe wari izahabu. None aramubwiye ngo Nyagasani uri umwami ukomeye, ufite ubwami bukomeye, uwo mutwe ni wowe. Arimo arabwira Nebukadinezari umwami w'i Babuloni. Bishatse kuvuga ngo uwo mutwe yabonye yari ubwami bwa Babuloni bwari buriho icyo gihe, bwategekaga isi yose. Icyo gihe habagaho empire imwe igategeka isi nyine yose, nkuko ubu ntayo dufite, ariko isi yose yabaga iri under the leadership of that empire. Komeza. Amaze gusobanura umutwe icyari cyo ko ari ubwami nyine bwa Babuloni bwa Nebukadinezari. Kandi uzakurikirwa n'ubundi bwami budahwanyije n'ubwawe gukomera, kandi hazaba ubundi bwami bwa gatatu. Ubwami bwa kabiri yamubwiye buzakurikiraho ngo bushushanya nyine ni umuringa ni ifeza ikurikiraho mu gatuza. Yamubwiye ngo n'ubwami buzagukurikira. Iyo dusoma muri iki gitabo cya Daniel kugeza mu bice 12 tubona ko yaje gukurikirwa n'umwana we na Hashorusi sinibuka izina rye. Umwana we nyuma yaho haje abami b'Abamedi n'Abaperesi. So hakurikiyeho ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi, ari nabo mwibuka yuko ubwami bwo mu buryo bw'umwuka mu kirere
abo badayimoni baba bakora bakontrolinga muri icyo gihe cy'iyo empire bimiriye Daniel. So hakurikiyeho ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi. Aba gatatu komeza. kuri uwo murongo wa 39 ukomeza, umurongo wa 39 reka muheraho wose, ngo kandi uzakurikirwa n'ubundi bwami budahwanyije n'ubwawe gukomera, kandi hazaba ubundi bwami bwa gatatu bw'imiringa butegeka isi yose. Turi hafi kugera ku maguru uze kumva, ariko ubwami uzerekera aho ngaho gatoya. Ubwami bwa gatatu yamubwiye buzakurikiraho, tubona ko nyuma y'Abamedi n'Abaperesi hakurikiyeho ubwami bw'Abagiriki. Greek yari empire ikomeye ku isi, ni nayo mpamvu mubona Bibiliya igice kinini cyanditswe mu Kigereki, kuko imico yari ihari, yari y'Abagereki, filozofi, literature zabo, ndetse nyine n'ururimi rwabo bari baramaze kurukwiza ku isi hose mu gihe cy'ubukoroni bwabo. So ubwami bw'Abagiriki bwakurikiye Abamedi n'Abaperesi. Komeza. mirongo ine, ariko ubwami bwa kane buzakomera nk'icyuma. Ugeze ku Baroma. kuko ibyuma komeza. ubwami bwa kane buzakomera nk'icyuma, kuko ibyuma ari byo bimenagura ibintu byose bikabijanjagura, kandi nk'uko ibyuma bimenagura ibintu byose niko ubwo bwami buzamenagura bukajanjagura butyo. Okay, shatse noneho wajya ku murongo wa 45 kugira ngo ibi ni description y'ubwami bw'Abaroma uko buzaba bumeze. 45, uko abonye ibuye ryavuye ku musozi ritarimbuwe n'intoki. Kuri 44 ugeze kuri 45. 44, nuko ku ngoma z'abo bami Imana yo mu ijuru izimika ubundi bwami butazarimbuka iteka ryose, kandi ubutware bwabwo ntibuzazungurwa n'irindi shyanga, ahubwo buzamenagura ubwo bwami bwose bukabutsembaho, kandi buzahoraho iteka ryose. Right, urakoze cyane. Ndekera aho ngaho. Ibuye ngo ryamanutse rigakubita kuri ibyo birenge bigashwanyuka rwose bikarindimuka, ni ubwami bwa Yesu Kristo. Kandi ngo icyo kibuye kiragenda kigahinduka umusozi wose kigakwira isi yose. Ubwo bwami bwa Yesu Kristo dufite foretaste naho, kuko mu buryo bw'umwuka nyine, ariko mu buryo bugaragarira amaso ntago turabona nyine ubwami nyine busohora mu buryo bw'ubwami. Bwa mbere nyine yaje aza nk'umwana w'umukene wavukiye mu kiraro, w'umubaji, of course arigisha, akora ibitangaza bimuhamya yuko ari umwami, bimuhamya ko ari we Kristo, ari umuntu uciye bugufi w'insuzugurwa. Aza kumwica, aramubamba, arazuka, dusigira message, ajya mu ijuru. Ariko noneho azagaruka the second time as a king, nk'umwami aje in his glory, mu bwiza bwiwe. Nibyo rero nuze yamubwiye. Ngaho tekereza iyo interval uhere igihe ubwami bw'Abaroma bwaviriyeho, ari ukwigabanyamo kabiri, murabizi bya Constantinople and so forth. Uyu munsi ntiwamenya niba ari Amerika iyoboye, niba ari Ubwongereza, niba ari isi. Dufite block imwe y'Abongereza n'Abadage n'Abanyamerika, dufite Abashinwa n'Abarusiya. There is agatogo hagati aho, ku buryo guhita uhuza ubwami bwa Yesu Kristo ku isi, buri ku isi noneho, ku buryo bihita bikurikira Abaroma. There is a gap between. Niyo mpamvu rero biza bigahura nanone muri cya cyumweru kuva ku cyumweru cya mbere kugeza ku cyumweru cya 69 biri consecutive. Kuva ku cyumweru cya 69 kugeza ku cya 70, there is a gap between. Tubona turi mu gihe noneho nanone Antikristo ntitumubona, isi ntifite ubwami bumwe, nta kimenyetso cy'inyamaswa, abantu barizera Yesu Kristo. Of course hari foretaste y'ibyo bintu byose, ariko ntabwo tubibona byahishuwe until the 7th week, cyumweru cya 70 kizaza noneho kigasohora. Ari nabwo noneho bwa bwami cya kibuye kizakubitanye n'ibintu byose, ubwo bwami bw'abantu n'ibindi byose bizakurwaho, hakazaho ubwami bwa Mesiya bw'imyaka 1000. So mbere rero yuko ubwo bwami buza, niho tubona yuko iki gihe cya Great Tribulation kizazira. So twavuze ibintu byinshi, ntekereza yuko ibijyanye n'igihe rwose Great Tribulation izarangirira
n'igihe izazira ndumva noneho twaba turi kiriya yuko itorero rimaze kuzamurwa, church age irangiye, God is going to deal with Israel again, kandi tubona ko hazabaho igihe cy'imibabaro ikomeye cyane, ndetse na antikristo na wa mugome azahishurwa, ndetse tubona ko n'abisirayeli bazakizwa kandi bazaba persecuted. Muri Daniel ibice 9 umurongo wa 27 bavuga yuko azagirana isezerano na Isiraheli uwo mwami. Of course azabanza borohere kubera ko azapiyaninga ku isi nk'umunyamahoro ukomeye, ngo ariko nageramo hagati ngo isezerano azaryica. So azaryica ni ya myaka 3 n'igice twabonye ejo. So for me ndumva nta kindi kintu nakongeraho. I just need to hear from you what you think of what you have read, niba hari ibyo bitekerezo byanyu nuko mwe mubyumva nuko mwe mubibona, na niba hari n'ikibazo ngerageje kubivugamo. Nuko nyine ni amateka maremare bigoye kuyasamarizinga mu gihe gitoya, ariko kandi biteye n'inkeke kugira ngo tuyace hejuru, kuko rwose kuvuga ngo Trump ni antikristo, bisinzi ibindi bintu abantu bavuga, visa card, internet, corona ngo ifite imibare 6, murabizi mwene data bisharenze kuri group ya New Generation we nta nubwo ndimo mubona hangaha, kandi arimo atubwira ko coronavirus ngo ari 666 n'ibindi bintu byinshi mubona birimo biraba in the church age, kandi scriptures ziri clear ko bitazaba in the church age. So mu byukuri rero niyo mpamvu kubica hejuru rwose we still remain in confusion. Anyway, so I need to hear from you. Sinzi niba Ernest byabashije ahari byasubijwe. Yeah. Sinzi niba hari igitekerezo kindi cyangwa inyunganizi cyangwa ikibazo. Otherwise twavuga yuko ubwo twemeranya kuri ibyo ngibyo nkuko twabivuze. So dusoza, ndabona nta muntu ushaka kugira ikintu avuga, kandi ntabwo twakomeza kumara umwanya munini. Yes, Ernest. Murakoze cyane, urakoze kuduhuriza biriya byanditswe na Daniel, ariko hari icyo nshaka kongeraho. Yes, wacyongeraho nuko mbona wakubye aho bavuze ko impamvu Yesu yavuze kiriya cyanditswe, yavuze ko barebera ku mutini yageranyije n'Abisirayeli uburyo bazatatana kugaruka kwabo kubaka igihugu cyabo, bigasa naho ari ikimenyetso cya end time. Ni ukuvuga ko rwose ari ikimenyetso simusiga cy'uko ibyo yavuze bigiye gusohora, kuko Isirayeli bavuze ko yavuze ko igeranywa n'umutini. So rero umutini ngo hari igihe kigera ugakokoka amashami yawo akavaho, ariko igihe cyagera cy'itumba noneho ugashibura amashami yawo. Abigeranye na kuriya ukuntu bagiye nk'uko bivuze mu 1900 nyuma y'intambara ya kabiri y'isi, mu 1942 mu gihugu cyabo, ari ikimenyetso cyerekana ko Kristo agiye kugaruka, ari wo mutini bavugaga. So nicyo nashaka kuvuga utari wavuze. Okay, urakoze cyane Ernest. Mbona kintu nakongeraho kuko uko bivuze nyine nibyo, ni nabyo twavugaga yuko nyine Isiraheli igihe cyose igarukamo nk'icyigisho. Yes, Thaddeus. Ibibazo bibiri. Angereza. Sorry, ndumva bavugiramo reka twumve Kenneth. Yes, Kenneth.
Hello? Murimo muranyumva? Yes, turimo turakora. Icya mbere ni uko tubona muri Bibiliya bagenda batwereka bavuga yuko cyane cyane iyo usomye nk'izandiko yaba mu butumwa bwiza mu mavanjiri yaba mu ba Petero na Paul mu nzandiko bagiye bandika bagenda bagaruka kuri iki kintu cy'umubabaro cyane cyane iyo usomye nka Petero wagenda bivugaho mu buryo burambuye ubona yuko nawe avuga yuko icyo gihe abo yandikiraga bari barimo banyura mu gihe cy'umubabaro kandi gikomeye. Hari n'ahandi wenda sinzi niba navuga imirongo tukazayisoma ariko ibyo bintu byo tubishyirahe cyangwa tubihuza gute n'iki gihe tuvuga yuko there will be a great suffering, great tribulation, great persecution. Ikindi kibazo cya kabiri ni muri Mark aho avuga ngo ubutumwa bwiza nibumara kubwirizwa ahantu hose nibwo Yesu Kristo azahera wagaruka. Narimo kwibaza what do you make of that passage? Sinzi niba ntafimo gutwara umwanya munini kugira ngo nyirebe ariko Yesu Kristo nyine ababwira abigisha bababwira nanone one of the signs of the end time akababwira yuko dore ikimenyetso simusiga nuko ubu butumwa bwiza nibumara kuvugwa mu mahanga yose nibwo umwami Yesu azaheraho agaruka. Sinzi wenda mu gihe imitekerezaho reka mbishake nitonze muri Mariko Matayo. It's part of this. It's to Matthew 24. On March 20, can you read for us? Yes, Matayo ibice 24. Agenda avuga nyine baramubaza ngo ibimenyetso cy'ibizatubwira nyine kugiye kuza. Wenda reka mvuge ntabwo ari byose ni muri Mark. Okay, yes both no muri Mark no muri Luke arabivuga. Yanjyango ni muri Luke cyangwa Mark cyangwa Matayo ariko muri Luke ngira niho babivuga cyane. Sinibuka neza umurongo. Luke ni 21 muri Mariko ni 13. Aravuga ngo iki? Musomerehe muri Mark cyangwa muri Luke? Soma muri Mark cyane. Okay, katsome Mark ibice 13. Avuga ngo baramubwira ngo tubwire ibyo bitabaho byari ikimenyetso kigaragaza ko igihe bizatangira ni ikihe. Sinzi ukuntu Kairiyo karimo kavugamo. Avuga ngo Yesu atangira kubabwira ati mwirinde hatagira ubayobya kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni Kristo bakayobya abantu. Nuko nimwumva intambara n'impuha z'intambara ntimuzahagarika imitima kuko ibyo bitazabura kubaho ariko imperuka izaba itaraza. Ishyanga rizatera irindi shyanga n'ubwami buzatera ubundi bwami hamwe na hamwe hazaba ibishyitsi hazaba n'inzara. Ibyo bizaba ari intangiriro yo kuramukwa ariko mwirinde bazabagambanira mu nkiko. Ntabwo ari aho ngaho wenda wasoma ahandi. Okay, reka tusome muri Luka ibice 21. Ntabwo ari aho ngaho reka nze kuhashaka nitonze ndahandika kuri chat. Ariko niho bavuga ko ubutumwa bwiza n'ubwami buzabanza buzakira mu isi hose. Ariko icyo narimo mvuga wenda nasubiza kuri Tadeyo ariko mbere yuko musubiza wenda abandi nabareka nabo bakavuga. Hari igihe umuntu aba talkative akiharira ijambo yabajije ngo itotezwa tubona ryakorewe itorero tubibona muri Bibiliya, tubona Paulo yandika mwihanganira imibabaro, Yakobo abyandika hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, hirya kongera akavuga ngo count it all joy, ngo mubibare ko hari by'umunezero n'imugurwa gitumwe n'ibagerageza bitari bimwe. Tubona ndetse n'ukuntu bishwe
bose kuva kuri ba Stefano n'abandi, na nyuma yaho itorero ryakomeje gutotezwa, even n'ubu ngubu riratotezwa ariko wenda mu buryo buri moro, uburyo butari physical cyane, nubwo mu bihugu bimwe na bimwe banabifite physically. Tubihuza gute n'iki gihe twavugaga cya Great Tribulation? Hanyuma aranabaza ati se ubutumwa bwiza bw'ubwami bavuga ko aribwo buzagera ku mahanga yose mbere yuko Yesu Kristo aza, turabihuza gute n'ibi ngibi? So you can help me kugira ngo tugire icyo tuvuga wenda ko tubyumva ku bijyanye n'uko n'ibyo mwene data abajije. Wakira microphone cyangwa ukazamura ikiganza. Ayabajije ati itotezwa tubona mu butumwa bwiza ryagiye ribaho n'ibindi byose, tubitandukanya bite n'iki gihe cya Great Tribulation? Hanyuma akongera akavuga ati se ko bavuga ko ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu mahanga yose, nabyo tubifitinga hehe muri ibi ngibi turimo tuvuga? So we can go and read kugira ngo tugire ko ndabona ntago abantu bashaka contributing ahari ariko hari icyanditswe dufite hano kitubwira ibyo bintu byose, ibyinshi muri ibyo ngibyo, muri Matayo 24 guhera ku murongo wa 3 kugeza ku 31, kiri no mu kibazo cya nyuma, kiri ku kibazo cya J. Yani topic rwose ndabona ikomeje kugorana kuko irafata igihe kinini cyane, dusabe kugira ngo rwose twe gufata a very long time nyine kuri yo cyane ngo bibuze ibindi, ariko none tuyumveho iby'ingenzi. Matayo 24 hari ibimenyetso Yesu avuga bizabanziriza the second coming, apana the rapture, but the second coming as a king. Ku murongo wa duhere kuri sire kugisomye cyose kuko it's the whole chapter, almost the whole part of it, byibuze kugeza kuri 31 barabivugaho. Ariko ku murongo wa 21 namwe 20, namwe musengere kugira ngo guhunga kwanyu kutazabaho mu mezi y'imbeho cyangwa ku isabato, kandi muri iyo minsi hazabaho umubabaro mwinshi utigeze kubaho uhereye ku kuremwa kw'isi ukageza none, kandi ntuzongera kubaho. Iyo minsi itagabanyijwe ntihajyaga kuzarokoka n'umwe, ariko kubw'intore ibintu kubwo batoranyijwe iyo minsi izagabanywaho. Icyo gihe umuntu nababwira ati dore Kristo ari hano n'undi atari hano, ntimuzabyemere, kuko abiyita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka. Dore mbibabwiye bitari byaba. Nuko nibabwira bati dore ari mu butayu, ntimuzajyeyo, cyangwa bati ari mu kirambi, ntimuzabyemere, kuko nk'uko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukabonekera aho rirengera, niko no kuza k'Umwana w'umuntu kuzaba. Aho intumbi iri hose niho inkongoro ziteranira. Ariko hanyuma y'umubabaro we muri uwo mwisi, arimo kugaruka kuri wa mubabaro, uwo mwanya izuba rizijima n'ukwezi ntikuzava umwezi wako, n'inyenyeri zizagwa ziva mu ijuru, n'imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Ubwo nibwo ikimenyetso cy'Umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru, n'amoko yose yo mu isi nibwo azaboroga abonye Umwana w'umuntu aje ku bicu byo mu ijuru afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi. Azatumisha abamarayika be ijwi rirenga ry'impanda, bateranye intore ze mu birere bine, uhereye impera y'ijuru ukageza iyindi mpera yayo. Niho akomeza avuga ngo murebere ku mutini n'ibindi. So rero ibi bintu ntabwo ari byo dutegereje twebwe abantu bo muri church. Itorero ntabwo dutegereje uyu munsi. Itorero ritegereje umunsi uvugwa twabonye hejuru bijyanye na rapture. Ni umunsi
uvugwa mu Bakorinto ba mbere ibice 15 umurongo wa 51 kugeza kwa 54 no mu Batesalonike ibice 4 umurongo wa 15 kugeza kwa 17. Umunsi itorero ritegereje ni umunsi Yesu azaza nk'umujura. Ni umunsi hazazurwa abumvisha ijwi rye gusa, aribo bazaba bizeye, bakazamurwa mu ijuru, bakajya kubana n'umwami iteka ryose. Ibi byo kugwa kw'inyenyeri hasi, ibyo izuba kwijima n'ukwezi ntikuve, tubibona rwose exactly mu byahishuwe ko bigenda biza kuba. Niko imbaraga zo mu ijuru zizaza, n'uburyo nyine hazaza ibintu byinshi, hakaba umubabaro mwinshi ukabije cyane utarigeze kubaho kandi utazongera kubaho. Kandi ni nawo umunsi wo guhora inzigo tubona muri Yesaya 61 cya gice kitubahirijwe. So izina bundi Great Tribulation bari komora hano ku murongo wa 21 ni Yesu ubwo yabivuze ngo there will be a time of great tribulation, igihe cy'umubabaro ukabije cyane. Uwo mubabaro uzasozwa no kuza k'umwana w'intama aribwo nyine Yesu, ariko ntago azabaje noneho gutwara itorero, ahubwo azabazanye n'abera be. Yes, Matthew 24 verse 21 havuga ngo hazabaho umubabaro ukabije cyane. So icyo gihe rero cy'umubabaro ukabije cyane ntago kizapresidinga kuzamurwa kw'itorero. We nansubije ku kindi Thaddeus yavuze, uyu mubabaro tubona wa persecution muri Bibiliya, it's not the wrath of God, iriko ntago ari umujinya w'Imana, ntago ari za nzabya z'umujinya w'Imana irimo guhora k'umujinya wayo irimo gusuka ku isi. Ntago aribyo byabaye kuri ba Petero na ba Pawulo, oya. Ahubwo biriya ni kwa kurenganywa no gutotezwa n'abisi babahora izina rya Yesu Kristo, ni resistance ya Satani ku bijyanye n'ubutumwa bwiza bwabayeho, ariko ntago ari Imana irimo guhana. Mu gihe uyu mubabaro turimo tuvugaho ni umuhabaro w'igihano, ni umunsi wo guhora kw'Imana. Uyu munsi wo guhora kw'Imana rero utandukanye n'iminsi yose yabayeho, kuko ntago Imana irahora inzigo kugeza n'uyu munsi. Umunsi rero izayihoreraho, it's not the time of the white throne, ku munsi w'urubanza. Ku munsi w'urubanza turabibona mu byahishuwe ibice 21, yes, abantu bazagara imbere y'Imana, utaboneka ko yanditswe mu gitabo cy'ubugingo, amaze gucirwa imanza, bajugunywe mu nyanja yaka umuriro. Ariko hari igihe isi nusoma Revelations izaba mu gihe cy'imibabaro ikomeye cyane, ari nabwo tuzabona bera bari mu ijuru bishima bavuga ngo Mwami Imana turagushimira ko uhoreye amaraso yacu. And yet that is not the time of judgment. Uhoreye amaraso yacu, ukaba abantu batwishe, abantu bibonekezaga, ibyihanwa rya Babuloni n'ibindi byose tubibona nyine mu byahishuwe ko ariho bigenda bisohora, kandi bigenda bisohora buhoro buhoro. So uko umwana w'Imana abumbuye ikimenyetso, uko marayika ufite ubwabyo rwa kangahe aje, uko tubona ifarashi niko mu isi agenda haba ibyago bikomeye cyane. And I take that literally. Ni igihe cy'imibabaro nyine bihura n'ibyo Yesu yavuze ngo hazaba igihe cy'imibabaro ikomeye, ngo ku buryo iyo minsi itaza kugamanywa nta muntu n'umwe wari kuzarokoka. So exactly rero ntabwo icyo gihe turakibona, ntabwo twakigereranya n'igihe cy'itotezwa ryabayeho, kuko bimwe n'umujinya w'Imana, ni Imana irimo irabikora, it is happening from heaven. Ibindi ntabwo ari Imana irimo guhana abizera Yesu Kristo, oya. Ahubwo ni wa murage twandikiwe. Yesu yavuze ngo mwagabanye of course ubwami n'ibindi no kurenganywa nako. So kurenganywa rero duhorwa Yesu Kristo ni umurage gusa twiniheritinga muri Kristo Yesu, uko twafatanyijwe nawe, dufatanya nawe mu mibabaro kugira ngo tuzahanwe nawe nyine n'ubwiza bwe hamwe nawe. Ariko bitandukanye no kuvuga ngo Imana irimo irahora inzigo. Umunsi wo guhora inzigo ni uwo munsi noneho izahorera bari mu isi bose inzigo. Rero muniho uzabona hamwe mu Baheburayo ibice 12 havuga ngo ndaza, ngo havuga ngo mugira umwete wo kwezwe no kubana n'abantu bose amahoro, kuko utajejwe atazabona umwami Imana. So hazabonwa gusa n'abayejejwe. None tukabona nanone mu byahishuwe igice cya mbere havuga ngo ndaza, ngo kandi amaso yose ngo azamureba. Ukibaza what is that? So ntago ari ukuza kubiri, ariko kumwe no kuzamurwa kw'itorero, ukundi no kuzaje kwima ubwami bwe. So persecution ya mbere ni ugutotezwa nka inheritance yacu muri Kristo, ariko ibyo turimo twiga uyu munsi ni igihano cy'Imana noneho uko irimo gusohoza umujinya wayo, kandi mu buryo buri consecutive, ari nabyo tubona yuko bizafata a period
in the 70th week, aribyo Daniel yahanuye mu bice 9. Nicyo ngicyo nari mfite numva navuga. Okay, yes, Tade. Mbere ni ugushimira ko kudufasha nyine the persecution, nyine the kind of persecution we as believer uyu mubabaro abizera banyuramo ni igihe baba bashaka guhamya rero the opposition bahura nayo. Ariko nanone ngizemo nanone akandi kabazo bene ndabona n'amasaha yagiye. Urumva nkurikize how dusobanuriye the great tribulation cyane ziriya passage turebye muri Revelation bisa nkaho bitandukanye na the final judgment. Yes, exactly. Urumva nabyo ubwabyo sinzi kuko my understanding may be wrong. Numva yuko those are pictures zitwereka ukuntu the final judgment ukuntu izaba imeze, kuko niba if we really believe in Isaiah 21st 61st verse 1 and 2 bivuga yuko once the second coming Jesus will come as a judge, as a ruler, nyine mu guhana ikibi n'abo bose batigeze bizera izina rye. Navuga yuko ntabwo tubona that truth pretty consistent throughout the Bible, kuko nanone kugira ngo kuri bidufashe kurushaho gukumva nuko tubona not only bivugwa aho ngaho muri Isaiah nako muri Revelation, ahubwo tukabona ni gute how throughout the Bible uku kuri kugenda kugarukwaho. I don't see this kind of about your final judgment. Yesu Kristo where nyine abantu bose amateka azasubirwamo, buri muntu wese agahagarara imbere y'Imana to give account. Gusa abari muri Yesu Kristo icyo gihe kuko yahanwe mu cyimbo cyabo nta kibazo kizaba. Briefly mfitemo that confusion yuko tribulation, that great persecution, cyane ko iyo ubonye buryo ki how Petero abivugaho, ubona no muri Revelation uko tudafite umwanya kuko ari aho naho ubona tubona uko bavuga nanone mu buryo bweruye, akavuga uwo mubabaro mbese rimwe na rimwe ugera no kubizera muri icyo gitabo cy'Ibyahishuwe. Sinumva ibyo bintu ukuntu tubihuza, ariko wenda ni bya bintu navuze yuko dukeneye kongera kureba ku ijambo ry'Imana kugira ngo turusheho to have more clarity. Thanks. Thank you, Thad. Adeline afite ikibazo, dusoreze kuri Adeline kugira ngo so that we may go and do something else. Hanyuma binadufashe wenda no kugira ngo ejo tuzakire neza. Yes, Adeline. Murakoze. Maze gusobanukirwa ko imibabaro ikomeye izaba ari uko itorero rimaze kuzamuka. Yes. Ikibazo ngize hari ntabwo mfite verse biblique bisapotinga, ariko ni ibintu twakuze twumva. Ese abo bazakura n'iyi mibabaro ikomeye bazakizwa n'iki? Hari ukuntu twakuze tumva ko ngo abantu kuko ubuntu buzaba butagihari bazakizwa n'amaraso yabo. Yes. Ibyo bintu Adeline nakoze exactly that's the same. Aragashanyije aha ngaha ntabwo ari njye wagashanyije, nakabonye nyine when I was reading numva nyine wow, ndavuga ni mbega akantu kabisobanuye. So right now we are here church age, dutegereje gukurwaho iki nicyo gikorwa dutegereje kuza blessed hope, ni umunsi w'umunezero kubizera. Iki gihe Yesu azaza gutya mu gicu, hanyuma ubundi impandi zavuga bazayumva nyine nabizera gusa tuzamurwa. These are in paradise. Hano tuzajya nyine mu rubanza rw'imirimo, ibyo twakoze hano mu isi n'ingororano, ibyo tumazemo iminsi twiga bijyanye n'ingororano, ariko abazasigara hano ku isi, this is the time. Hari abantu bazabona rapture ibaye
bavuge bati wahe bya bintu bajyaga bavuga nibyo koko itorero abizera bagiye runaka yagiye bamwe bazizera abandi bazabishakira scientific explanation cyangwa n'ibindi byose byo kuyoba kwabo nk'uko basanzwe babigenza ariko abo ngabo isi ntizabemera. So isi rero niho tubona ko izaca muri tribulation period, ariko imyaka 3 n'igice ya mbere ntago ari great tribulation, kubera yuko tubona yuko nyine ubwo antikristo azamaze guhishurwa naba bahanuzi twabonye ejo mu byahishe ibice 11 bazahanura imyaka 3 n'igice. After that then persecution izatangira, bicwe bakurweho. Iyi myaka rero ya great persecution nirangira, not great persecution, I want to use the Bible term, great tribulation nirangira, isi zaba yarabonye Yesu Kristo ubwo bya bindi yavugaga inyenyeri zahanuka ive mu nuze ukwezi kuzijima. Nimusoma ndabinginze nimubona umwanya ishobora kubafata nk'isaha imwe gusa gusoma Revelation kuva ku bice 6 kugeza ku bice byibuze 17 byo kuvuga ngo ukwezi kuzijima, inyenyeri zimanuke zive mu ijuru zigwe hasi, ibibuye, amazi yo mu isi yose ahinduka amaraso, abantu bo mu ijuru bishime bavuge bati Mana urakoze kubona rwose bari abantu baturenganyaga batwicaga nabo noneho bahawe kumwe ku maraso, none amazi yose yo mu isi akaba yahindutse amaraso, ngo 1/3 cy'abatuye isi bapfe. We have not seen any of those things in Revelations biba pe mu by'ukuri. So rero nitugaruka nyuma y'imyaka 7 nirangira, Abisiraheli hano bazaba barongeye kubaka urusengero, niyo mpamvu mubona navuze ngo temple rebuilt, ndetse na cya kizira ubwo antikristo nkuko tubibona mu byahishe ibice 13 azategekwa nyine gusengwa, ndetse hakaza n'umuhanuzi w'ibinyoma azagenda yigisha abantu gusenga antikristo. Bazategeka gusenga antikristo, bazabyanga nyine bakanga gufata uwo mubare n'icyo kimenyetso nyine bazaba persecuted and so forth. So tuzabona noneho rero Kristo aje bwa kabiri, ubwo azazana n'abahamya, azazana n'abizera Yesu Kristo. Iki gihe rero hano tubona hangaha niho tubona azatandukanya intama n'ihene. He will make a judgment ku bantu azasanga ku isi muri icyo gihe, judgment of the nations, niyo bita nyine judgment of the nations, atandukanya intama n'ihene. Hanyuma abatazacirwa urubanza icyo gihe atazahanwa bazimana na Yesu Kristo in his reign of 1000 years. Iyi ngoma y'imyaka 1000 y'umwami Yesu Kristo ihereye ku kuza kwa Yesu Kristo azanye nabera. Abandi bazaba barapfuye muri iki gihe tubona yuko bazazurwa, ariho mu byahishe ibice 19 ahanga. This is Revelation chapter 19, but chapter 6 is hano kugeza kuri 19, no chapter 20 nibwo tubonamo umwami Yesu nyine aje kwima ingoma ye, noneho agaca n'urubanza, bahabwa intebe, baca imanza. Hanyuma noneho abazaba tuzasanga hano ku isi icyo gihe bazacirwa imanza, hanyuma ihene zizimana n'umwami Yesu icyo gihe bimane nawe muri iki gihe cy'imyaka 1000. Nyuma yaho sibyo ko turimo turajya kuri nyuma yaho rero niho hazabaho noneho the white throne judgment, rwa rubanza Tadeyasi yavugaga, urubanza noneho rwuzabaho umuntu wese wigeze kubaho guhera kuri Adamu kugenda ukageza icyo gihe azazuka ahagarara imbere y'intebe y'imanza, azajugunywa mu nyanja y'umuriro. Mwibuke abapfa bose guhera iki gihe guhera kera kugeza uyu munsi twarabibonye, bose bari ikuzimu, bagikuzimu. Ariko abazapfa uyu munsi abazajugunywa mu nyanja y'umuriro, ukuzimu bwako kuzajugunywa mu nyanja y'umuriro, n'urupfu ruzajugunywa mu nyanja y'umuriro, nabo bazajya mu nyanja y'umuriro. So no more hell, hazaba hari nyine inyanja y'umuriro. So abo rero bavuga ngo bazicunguza amaraso yabo, what they mean nuko those ones who will resist the antichrist, umuntu uzaresista antikristo wese azicwa, umuntu wese uzaresista antikristo azicwa. So kwizera Yesu Kristo bizaba bishatse kuvuga ko wemeye gupfa, so you will die. So this is the resistance. So rero aho icyo nicyo binterpreta bavuga ngo bazicunguza amaraso yabo, ariko mu by'ukuri si ukuvuga yuko ari amaraso yabo azabaguza ubugingo, ahubwo nuko noneho bazaba bizeye ariko nyine bashetse ubuzima bwabo kugira ngo bizere. Sinzi rero niba ngushubije icyo gihe ntabwo turakibona kubera ko nyine turacyari mu gihe cy'ubuntu n'imbabazi,
aho umuntu wese ashobora kwizera Yesu Kristo nta kibazo kibirimo. ndasubije. Okay, so bene data niba nta kindi kibazo kiremereye gihari, abantu bose bifashe uyu munsi ninjye na Kamanzi gusa twihariye, n'abandi bakeya na Ernest na Adeline. It is not good kubera ko biba bihindutse nk'ikibwirizwa, kandi it has never been our intention kuva twatangiriye inyigisho umwaka ushize, nuko tuba tugamije gusharinga. Rero tekereza ko next time hazaboneka undi muntu uyobora kugira ngo twese duparticipating, cyangwa wenda wasanga ari kubera ko ari topic iri very sensitive ijyanye n'iminsi ya nyuma, I don't know. So niba nta kibazo gisigaye, cyangwa igitekerezo, twasenga tugasoza. Bene data, I urge you, niba bishoboka, ngewe nk'ubu kare nongeye ndasoma mpera kuri Ibyahishwe ibice 6 kugeza kuri 19, ndimo ngerageza kubihuza n'ibyo Daniel yeretswe mu bice 2 n'ibice 8 n'ibice 9. Byamfashe nk'isaha rwose gusoma izi ntuzi zo muri Revelation. Uhita ubona ibintu byose bizagenda biba, kandi byose bigiye biri ordained kuva mu ijuru. So nuko umujinya w'Imana, bavuga ngo urwabya rw'umujinya w'Imana ngo rugiye kumenwa noneho, ngo rurakomeye cyane, bakabivuga ukabona ngo abera bose mu ijuru barishimye. Then urwabya rwamenwa ngo mu isi hakabaho ibimenyetso bikomeye cyane no kuribwa no kubabazwa ku bantu bose bafite ikimenyetso cya ya nyamaswa. So ni mu bisomejo mugasoma ibyo byahishuwe, mu by'ukuri bene data ntabwo dukwiriye gutegereza yuko hari umuntu azaza kudusomera ibyahishuwe, ngo dusomere Danieli, Ezekiel n'ibindi, twebwe tujye tugenda gusa tutabizi. Ejo uhagarare ku gatuti nakubwire ngo ngo murabona iyi corona yaje, ngo ni ikimenyetso cy'Imana, ngo mwirinde inkingo, ngo mwirinde kwivuza. Ejo nihaza indege zaduka. Umuntu umwe w'umukozi w'Imana yaravuze ngo iyi Imana iza gushaka ko abantu baguruka, ngo barabahaye amababa, ngo if God intended people to fly, ngo would God ngo barabahaye amababa. Mu by'ukuri urebye polemique yabayeho mu bijyanye n'ubuhanuzi, just kubera ko barimo kugerageza kuvumbura indege. Ni igitangaza. Ibirimo bivugwa hanze ahangaha murabyumva bya 5G, ntabwo ndimo mbinimizinga kubera ko nyine gukora kw'imyuka antikristo kuri progressive, ntabwo ari ibintu biba umunsi umwe, kuko amayoberane yatangiye gukora guhera kera. Ariko nanone gufata event ukayireboringa mu gihe Nyabugogo ukabona abantu batonze umurongo, wajya gushyira kuri ntuze kwinjira umuntu ngo akira amafaranga nkorezaho, kubera icyo udafata ikarita. Imana yaravuze ngo aya makarita ngo ni ikimenyetso cya Satani. Really? Ni ikimenyetso cya Satani? Tap and go. None se Kristo twakiriye uri muri twebwe, uyu mwuka wera ahita asohokamo ugahita uba umwana wa Satani? Ese mu mwuka uhita upfa ugasubira muri status quo? How can this happen? Ko twakiriye imbaraga zitanyeganyezwa n'izikuzimu, ni gute? How do you apply uwo mubare ku bakristo, ku bantu bavutse ubwa kabiri babyawe n'umwuka wera? How is that possible? Nyine kubona ni ignorance. Nawe ntigeze afata umwanya ngo yicara asome agere kuri iyo conclusion. No, he was told so. Yarabwiwe ngo no, ngo urumva iki kimenyetso. Bari mu cyumba basenga, habamo nk'umukecuru witeze igitambaro, aravuga ati hehe hagiye kuza amakarita ameze gutya nago. Ntabwo rwose dukwiriye kugwa muri uwo mutego, kandi tuzi gusoma. Niba ngombwa uzafate na Bible, study Bibles, ari Bibiliya zifite ibisobanuro, na Bibiliya yo mu Rwanda, umuryango wa Bibiliya mu Rwanda wakoze Bibiliya yitwa Bibiliya yari ifite ubusobanuro. If you have it, uzasomamo ibi ngibi, ibyinshi uzasanga naho babisobanura nk'uku nguku, ndetse n'izindi Bibiliya nyine ziri authentic, I insist, zitari of course hari n'izindi views zitavuze ko naho bitari authentic, ariko jewe I tend to interpret the Bible the way it is written, kereka iyo Bibiliya inyereka yuko nyine koko ari allegorical. So thank you, that was my concluding word. Mwakoze cyane mwese, Imana ibahe umugisha. Rero twashima Imana dusoza. Adeline niba hari reka musabe adusengere niba ari muri position ishoboka, atekereza ko ndaba yamaze gufungura.
mwakoze cyane mwese, nimurangiza twashyiraho video tugasuhuzanya hanyuma tugasezerana. Adeline urahari? Adeline niba adahari, data ni ibintu bikomeye tutabasha kumva, tutabasha gusobanukirwa n'ubwenge